tugihinguka tugikingura urugi twase tubona amaraso yatembye menshi cyane hari n'andi ari mu ibasi kandi yari yambaye mu by'ukuri nk'uko yavutse n'umaguru wumva umwana yendaga gutambuka Byukusenge Bonete ni umuturage warutuye mu mudugudu wa Hope akagari ka Busanza mu murenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro abaturanyi be bavuga ko bari bamaze iminsi igera kuri 3 batamubona ariko kuri uyu wa kabiri ahagana saa 2 za mu gitondo ngo batangira kubona amasazi arimo atuma ku muryango we aho yaratuye bityo ngo bahamagaye ubuyobozi buhageze bwicurugi bugezemo imbere basanga ngo aribase yuzuyemo amaraso andi yamenetse hasi bityo basanga n'umwana ngo mu maguru ye bikekwa ko yari arimo gukuramo inda bikarangira hasize ubuzima uyu ni Rwizibukira Coroneyi umuyobozi w'uyu mudugudu wa Hope ari kumwe n'umuyobozi w'umutekano muri uyu mudugudu barimo barashimangira iby'aya makuru bagira bati rakoze urukubonye kugenda parumeni ho masaa sambiri zishika saa 3 nibwo umwe mu batuye muri igipangu yaduhamagaye avuga ko hari umuryango umwe uriho isazi kandi bakeka ko wari urimo ashobora kuba yarapfiriye twahageze dusangira ibimenyetso by'isazi koko birinda gukoraho dutabaza inzego zikuriye z'akagari ndetse n'iz'umutekano tugeramo twasanze mu by'ukuri hari harimo ibibasa y'amaraso yamba ukuri kwa rwego mu Kinyarwanda kandi ubona ko hari ibimenyetso bifatika bigaragaza ko yasa nk'aho yarimo gukuramo inda ikiwa ko nayo cyo cyamuhitanye mu by'ukuri icyo bamusaba umwana mu maguru niko kuza rero tugera hano tugeze aho dusanga abayobozi batuza gukoraho niko twaje duhamagaza inzego zirimo RIB zirimo na polisi bahita baza batubwira ko bari bakingura bamaze gukingura ubwo rero twahise dusanga ko yewe umuntu yitabye Imana tugikingura urugi twase tubona amaraso yatembye menshi cyane hari n'andi ari mu ibasi kandi yari yambaye mu by'ukuri nk'uko yavutse n'umaguru wumva umwana yendaga gutambuka uko yegamiye niko yahise aje bamwuka mukeka ko amaraso ashobora kuba yaranavuye akamushiramo bwagerageza gukuramo ibambura yandi kandi ni nabo bakomeza bagira inama abaturage umuntu yagombye kuba ari kumwe n'abandi bantu kugira ngo umutekano wubahirizwe icya kabiri ni uko abantu baturanye cyane cyane nko mu gipangu kirimo igicumbi cy'abantu bangana gutya bwagombye guca buri muturanye akamenya ko mugenzi we bwakiye amahoro nuko bagomba kureka gukuramo inda kuko bino bintu nk'isamwe si abiri bigaragaye ibintu byo gukuramo inda mu gihe yaba yifite agomba kumubyara si wo munyarwanda wa mbere aho byaye agomba gukomeza akabyara umwana akamurera kuko abagezemo ari kuyaha umusame agomba no kumubyara atamuhitanye kuko ashobora kumuhitana agasiga ubuzima n'umwana akasiga ubuzima umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha umuvugizi wa polisi mu mujyi wa Kigali gusa ntibyadukundira mu gihe nyakwigendera byamenyekanye ko yakomokaga mu karere ka Ngoma mu murenge wa Murama mu kagari ka Sakara umurambo we wahise ujyanwa mu burukiro bw'ibitaro bya Kacyiru mu gihe iperereza rigikomeje nge ndi Jehami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali Abandi bamwe mu buhinzi bw'umuceri bakorera akazi kabo ko buhinzi bw'umuceri mu murenge wa Gatsibo mu karere ka Kirehe baravuga ko batanze umusaruro wabo none amezi akaba abaye atatu nta mafaranga yabo barahabwa aha baravuga ingaruka byabagezeho ubwo twakoraga inkuru birinze ko tugaragaza amasura yabo ku bw'umutekano wabo kuri iyi nshuro umuceri ugiye kongera kwera uweze mbere ntabwo babonye amafaranga abaturage bakaba batakamba kubera ibibazo bafite kujyana abana ku ishuri mituweli ibyo kurya birabagoye kuko basarura amafaranga uruganda ntiriyohereza igihe ikibazo ku muceri batinze kuduha amafaranga yacu ahubwo bakavuga ngo batugurize nyine twawutanze mu kwezi kwa karindwi nibwo umuceri wapakiwe ujyanwa ku ruganda rwa Kirehe Rice rero kugira amagingo nta muhinzi urabona amafaranga y'umuceri ni ukukubwira gusa ngo nimwihangane
birimo birakurikirana nyine bo babonye ibyo kwishyura umuceri bidakunze batwakira inguzanyo zizishyurwa kuri uyu muceri turimo duhinga ubu uyu turimo tujye gucunga inyoni kubahinga umuceri rero harimo akabazo piki kihemwe abantu bararenganye karere ka Kirehe rwose bararenganye abantu barahinze sizirangiye umuceri barawujyana kugeza ubu n'undi ugiye kwereramo batarahengwa kandi abantu induru birimo bacika abanyeshuri ibiki abantu bagurishije udutungo mu nzu kugira ngo umunyeshuri agende abandi baricaye kubera abahinzi benshi baba bategerereje muri uwo muceri twose bagerageze mu batangira ubuvugizi nihambere hatwigeze kuba minisitiri avuga ngo amafaranga agiye kuboneka ariko n'ubu nta mafaranga abaturage rwose barimo bararya ubusa byabayobeye ubwo rero irihinga naryo ririmo riraca abantu bariha amahamye barongera barahinga n'undi ugiye kwereramo batarahembwa ya mbere ubwo rero rwose nimutaba batangira ubuvugizi abaturage barimo baravunika bararengana uhagarariye aba bahinzi bwa Ntarerimana Evariste hanaratanga ihumure kuri aba bahinzi abizeza ko bagiye kubona amafaranga yabo ikizejo kirahari kuko twamaze gukorana amasezerano ya EAC urumva uruganda rwamaze gukora kenshi ko bitashobotse bagaragaza ikibazo hanyuma minisitiri haziye asana EAC kugira ngo igure umusaruro w'abahinzi utari warishyuwe kuko urugamba rwari rwarishyuwe miliyoni 100 mbere izo 100 zakoreshejwe mu kwishyura amafaranga bari barahawe bahinga inguzanyo bari barahawe za banki zirimo kugura amafumbire y'isezo iri mu murima zirimo gufasha abana kujya ku ishuri byari bitugoye ariko twaragerageje koperative kuko dushoboye nawe aturana make ariko turwana nabyo kugeza n'uyu munsi wa none twaje gukemura ibibazo by'abahinzi ariko ayasigaye yandi nayo kwishyura abahinzi ndetse n'azasubira muri koperative yakuye ku makonti yayo ishaka kugira ngo ikemure ibibazo by'abahinzi rero turizera ko nk'uko abitubwiye kuri 25 ko bitarenze bazaba baduhaye amafaranga ubwo turizera ko 25 ndumva ari kuwa gatanu byaza bikunda iyo wikendi ni ugukora amatransferi y'amafaranga muri kiriya cyumweru tuzatangira gikurikiyeho amafaranga abahinzi bazayabona nituba twayabonye zimwe mu ngaruka zigera ku bahinzi igihe batinze kubona umusaruro wabo kubura amafaranga y'amashuri y'abana akubura amafaranga y'amashuri y'abana akubura amafaranga yo kwishyura amashuri y'abana gutinda kwishyura ubwisungane mu kwivuza ndetse no kutizigamira muri ejo heza bityo bagasaba ko byahinduka bakajya bishyurirwa igihe kugira ngo byose bigende neza Gatera Alphonse BTN TV Iburasirazuba bw'u Rwanda Ibi byagarutsweho ubwo hahugurwaga abanyeshuri biga muri kaminuza zitandukanye amasomo ajyanye n'ubuforomo n'ububyaza hano mu Rwanda amahugurwa yateguwe n'urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda RBC Ruti kanangire n'impuguke mu bidukikije ariko akabisanisha cyane n'urwego rw'ubuzima atangaza ko hari ibikorwa byo kwa muganga birimo kwita ku myanda iboneka kwa muganga iramutse ititaweho nk'uko bikwiriye ishobora kuba isoko y'uburozi nubwo health sector igira ibyifasha muri society cyane cyane mu gukumira indwara kuvura abantu bidacunzwe neza hari impact byagira iri negative kuri environment cyane cyane kuri waste zituruka muri ino sector ya health bishobora kuba toxic mu bitaro habamo ubwoko bwinshi bw'imyanda hari imyanda ishobora kuba yakwangiza ubuzima bwa muntu cyane cyane nko muri ino sector ya health y'ubuvuzi hari igihe twumva ko ibikorwa byabo ari ukuvura gusa no kuturengera ku bijyanye n'ubuzima ariko nabo bafite a very big role ku bijyanye na waste management ku bijyanye na environmental protection cyane cyane ku bintu by'imyanda bituruka mu bikorwa byabo ubwo ndavuga waste bamwe mu banyeshuri biga amasomo ajyanye n'ubuforomo n'ububyaza muri kaminuza zitandukanye hano mu Rwanda bavuga ko aya mahugurwa bahawe ari ingenzi cyane kuri bo kuko abafashije kurushaho kumva uruhare rw'urwego bitegura gukoreramo mu kurinda ibidukikije bakemeza ko kuko imyanda irimo inshinge n'ibindi byo kwa muganga biramutse bidacunzwe neza bishobora kuba isoko y'uburwayi ndetse no kwangirika kw'ibidukikije hari tuvuge nka ama inshinge ni ikintu twese duhita tubona ko kiri cyateza risque noneho hari igihe ubona icyo kintu gishobora kwangiza umuntu rero iyo agarutse akaba ariwe umuvura ni nawe wabimutera icya kabiri navuga hari nk'ibice by'umubiri
bishobora kuva ku muntu iyo bitabitswa hazima bikashyirwa nk'ahantu runaka bishobora kuzenguka bikajya mu mazi amazi ariyo tuyungururwa agahungira akanywebwa n'abantu cyangwa agakoreshwa mu buryo butandukanye icyo kintu aba ari ikintu cyo kwitabwaho kwirinda ko cyagera nanone mu bantu ubusanzwe twiga uburyo imyanda iba exposed mu bitaro harimo ibice bitewe n'ubwoko bw'imyanda dukwiye kubifata noneho nk'inshingano nka responsibility hari ukuntu nyine umuntu abifataga gake bitari cyane ariko ubu ngubu twumvise ko bifite uruhare rukomeye cyane mu kurinda cyangwa se mu kwangiza ibidukikije usanga kenshi indwara tuba turi kuvura n'ubundi kwa muganga cyangwa abarwayi tuba turi kuvura kwitaho kwa muganga n'abarwayi bagize ibibazo bagize uburwayi bwaturutse ku bidukikije ahari pollution environmental pollution ubwo rero ni namahirwe nagize as a fusioners kumva ndetse no gusobanukirwa akamaro ko kwita ku bidukikije Andre Gitembagara umuyobozi w'urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda atangaza ko imihindagurikire y'ibihe n'iyangirika ry'ibidukikije igira ingaruka zikomeye kuri buri wese ariko abaganga abaforomo n'ababyaza usanga nabo bibasirwa cyane ariyo mpamvu bafite uruhare rukomeye mu guhangana n'imihindagurikire y'ibihe bita ku bidukikije Ngiye kureba rero abaforomo ababyaza ndetse n'abandi bakoze kwa muganga nitwebwe ba mbere tugerwaho ingaruka n'ihindagurika ry'igihe ndetse no kwangirika kubidukikije cyane cyane ko indwara nyinshi zigaragara muri iminsi usanga ari indwara zijyanye n'impindagurikire y'igihe rero kwa muganga nitwe tubanza guhura n'ibyo bibazo twakira abarwayi bagizweho ingaruka no guhindagurika kw'igihe ariko nanone natwe ubwacu nk'abaforomo n'ababyaza natwe bitugeraho effect reka ntange nk'urugero nk'izi ndwara tumaze iminsi tubona za haba covid haba za marburg n'izindi zitandukanye zijyana infections usanga ari indwara kenshi zituruka na none cyangwa zifite aho zihurira n'imihindagurikire y'igihe yebye nk'ibiza bigenda biba mu gihugu cyacu nk'urugero usanga bitwa ubuzima bw'abantu nabyo nk'abakozi bo kwa muganga usanga ari twebwe bigiraho ingaruka kugira ngo uzite kuri abo bantu bose baje bagusanga ngarutse kuri za zindi zandura zo ni twebwe tubanza kwandura mbere y'abandi mwarayibonye imisize ku Marburg ari twebwe yibasiye cyane rero nk'abaforomo n'ababyaza muri intambara cyangwa se muri gahunda yo kurengera ibidukikije no kurwana kuhindagurika rw'ibihe by'igihe twumva natwe tugomba gushyiramo umusanzu cyangwa se kugiramo uruhare ari byo rero turimo ubu ngubu Akomeza avuga ko hari gahunda y'imyaka 5 yo gutera ibiti guhugura abaforomo n'ababyaza hirya no hino mu gihugu ndetse no kugira uruhare mu gutera ibiti byinshi ku bigo nderabuzima n'ibitaro cyane cyane hibandwa ku gutera ibiti by'imbuto icya gatatu kikaba gushyiraho amakarabu muri kaminuza zitandukanye ku bigo nderabuzima ndetse n'ibitaro hagamijwe kugira ngo ibidukikije bikomeze kubungabungwa by'umwihariko n'abakora muri uru rwego Ibarushimwe Bihoki Kevin Christian BTN TV I Kigali